Chéri, ntazi ibintu usigaye mwikoraho, sinzi. Ikiganiro tugiranye aha ngaha sinyimubwire. Waba wiriwe heho? Ese manire hehe ubundi? Ngenda ikiziriko cyangwa Guhera ku harasigaye wirirwa wiyambitse mu rugo rw'umugabo. Tujye turangizanya munsi vuba vuba, ubone action igenze neza. Kurura, kuruza na hano, ariko se kuko uzamenyera, kuko uzamenyera kurura. Ariko nanjye urabona ko uri gufata vuba. Yego, muyobore nyine ajye muri parikingi neza. Alo? Yo, chéri, ni wowe? Ese ko wagiye ugahera? Ariko se nta nubwo unankumbura koko? I Kigali se hameze hano? Bisi, uzi ko ari wowe koko? Hehe? Ariko se ubwo warampamagaye n'igihe gishize umbaza se igikwiye, nta no kumbaza amakuru? Wamuboneye akazi? Yewe. Ubwo sha nawe nari gukunda. Sawa. Reka nze njye kumureba iwabo ndebe ko ahari. Sawa, ndamubwira. Sawa. Sawa chéri, nawe ndagukunda. Uzabanguke. Bite se? Fashe kabisa. Wananiwe disi. Turi muri corona. Ah, babarira boza tuzadushyiramo metero. Chéri, umeze gute se? Ni ibisanzwe. Kumba usa n'umunaniwe se? Ntabwo se aravuga, arabizi abantu biga kabisa. Cyangwa warwaye, ufite umuriro? Ubwoko. Ah, ntabwo narwaye, ahubwo ndananiwe, ahubwo ndashaka amazi yo kunywa. Utararya? Nta appétit mfite uyu munsi, ndashaka amazi yo kunywa. Chéri, byagenze utera? Gusa waryama utariye? Ah, ndashaka amazi yo kunywa. Oui. Nzanire na kamambiri. Agakora neza ibyo dusanzwe tubikora, turagutumikira akazi rwose, tuzakuraho ishyano. Tujye turangizanya munsi vuba vuba, ubone action igenze neza. Uraduha angahe rero? Amafaranga arahari, mwebwe ni mu nkora y'akazi. Utazatuzanira ibintu ji twaguhitana. Amafaranga arahari, wowe dusanzwe dukorana, mwebwe ni mu nkorera vuba vuba bihite birangira. Job turayisoza nk'umusaza, ariko utazatubeshya twagufata mu mashingu. Oya, ntabwo nabikora. Ni vuba vuba. Ni vuba vuba. Nuko banguke mukobwa wanjye, urasanga mbisoje. Ni neza. Ni neza. Ese ubwo uba uvuye? Simvuye se mu kazi? Ase ugenda mu gitondo. Ndabizi, uranzira ukuranza nyine, ndagusabye, ndagusabye, ndagusabye nawe se simvuye mu kazi? Ntabwo ubona ariko ku minsi. Akazi ka hehe se gikwi? Akazi ka mu gitondo kagera Wamwumva njye nabicara iruhande, nabicara iruhande. Kuvoma egera ariko uyu mwana yabaye ariko uvunika. Tangira na mushiki wawe, sinzi ikintu Ase gikwi, wambonye. wagiye mu gitondo ukagaruka izi saha. Ntacyo, simvuye mu kazi, wowe ntabwo ureba. Akazi ka mu gitondo kagera saa 11 se. None se abandi bagiye mu kazi bataha ryari? Wari wataha saa Ese yine. kuki uba utasize n'amazi? Nzajya nza guhinga njyewe kuvoma niba natahije, reba n'inka yabuze Ariko nabikora muba mushaka nirirwe ngo mbicaye uruhande mama. Ariko si uyu mwana urenga wakwicara iruhande, genda ujye gutashya, uze ujye kwahirira inyana. Ubu urabona umwana azajya akora akazi kose. Kubera ibyo Serena kurya, yaragowe. igira Igira ibashonje, urashonje se? Utashye ushonje, igira. Bébé, see you tomorrow. Ndakora bya bindi. Uko umuntu aba yiriwe ashyashyana ateka. Kujya kuryama. Umushyitsi na Yego, karibu. Ndakuzindukiye. Iki gicukura. Ntarakaraba no mu maso. Harya ngo usohozera, akapfa gusohoza. Karibu. Nawe umfashe. Cyangwa kivuyeho. Ndabona icyawe. Uzaba ngo biba bimeze bite? Ariko ubundi nk'aba wiriwe hehe koko? Ese maniro hehe ubundi ngenda ikiziriko cyangwa guhera ku wa mbere uri ugende kugera ku cyumweru ugenda ibi ndabirambiwe wa mugore. Nawe ibyawe ntabwo ibi ntabwo nzabyemera, ntabwo nzabyihanganira. Nanjye ntabwo nabivamo. None buri munsi ugiye sinzasohoka ngo njye no kureba ku irembo, nzajya mpora ndi ikiziriko aha ngaha. Siko wagira warankoye. Nimba uko umuntu basi nta nubwo wamuha agaciro. Oya agaciro se kuko uri bugenda utavuze nkaza nkirirwa nica hano njyenyine ndabirambiwe. Umugabo yivugisha ngo simukereze. Uri kubona ntabirangije koko. Ndabizi ntajya ndatangaye. Ngwino shaka wihute byarangiye. Byarangiye? Okay. Excuse me. Cyayi kirashyushye. Ese noneho no mu butaze rwose mugabo. Ntabwo wankoresha. Ubu naboreza gute kuko uru ruhinja wowe? Ariko se ntabwo uzi gutanga keya. Zo mpaheze mpagije. Izi ngizi nizo ugomba kumpa za ngombwa. Erega ntawe utanga ikintu watangiye. Ubwo nyine izo ngizo ni izindi ugomba kurenzaho. Ufashe. Makeya. Cyane ukajya wigira nk'uruhinja ta. Gaso nabuze ko mugomba kunetesha. Ko ntabwo tutari twabyara. Ubizi ko wenda nzatwita Imana nibishaka. Numvishije ngo abagore yo bamaze kubyara urukundo rugabana. Nyine reba urugo mfite ubu ngubu n'imbyanya uzabyimenyera. Urukundo rugabanya n'abana babo. Cyashagira vuba bwakeye dore watinze kubyuka kandi no kurwanya ubwo wabugiraga nijoro. Reka mfite iminota. Akazi kawe ngo ambutiyaje urayikira. Vuga jyamo ariko ntabwo uzi ko turi muri anglophone. Mbabarira. Cyose cya anglophone ni ko nize mu Kinyarwanda. Ako biracyashyushye. Nawe urabizi ko bishyushye. Uba nkoresha. Ngoko. Ubwo nzabikoresha. Basi ejo nyine. Nkubikopesha. Kado. Imodoka bayirangije. Gira vuba n'imodoka yarangiye. Ubusika nk'ibi byose. Utanga ibyo uriya mwana. Uriya mwana nyine ni umukozi wankoreye mu cyaro. Ejo naraje. Ndamubona. Ari kumfungurira. Uyoberwa ahavuye. Mwatangiye kuneza basaza be bimeze bite? Oya. Uriya ni umukozi nyine waje chere nabona ko akazi kamere nabi koko. Nta kazi dufite. Natangiye kujya inkonso. Ariko ubwo nkonso mu bigira ngo usange nsa nabi. Ariko abagore n'abakozi be. Oya yewe, umenya ko tugiye kigarareko. Ahubwo gira vuba ugende. Ujye kwiryamira dore ibitotsi byanjye ntabwo byarangiye. Hanyuma nirangiza ngo mpembe umukozi, andi ukora njyenyine. Share igihe nzakora nyine. Byari se ubu amezi atatu yose ntabwo ako ntukavuga gutyo. Kandi nanjye nimara gukora. Kandi wanjye amafaranga uzansuzugura. Oya ntacyo. Nimara gukora. Twese. Ngatuvira hano rimwe. Sawa. Uriya mukozi se aramwizeye? Sha ndamwizeye. Tuba tumusiga nta kibazo. Nta kibazo, umwana mwiza. Urabona ko inzu yacu ifite buri kimwe cyose. Televiziyo irahari. Ndabizi ariko gusa njye simba naje kubireba. Ndabizi n'inyigo urabaye. Sheri mbabarira kugenda rwose ujye ku kazi udakererwa. Ariko se n'umugore kuri kunyumura. Erega amasaha yagiye niba ntibakugara n'akazi kawe. Ariko se nokeya. Akazi keza. Sawa. None wa mukozi yenga afungurire. Reka muhamagare Kado. Kado. Yego boss. Bite? Ni byiza boss. Aje ubundi witwa nde? Emile. Emile? Okay, iwanyu ni? Iwacu ni mu majyepfo. Okay, Emile rero. Umaze icyumweru hano. Yego boss. Hari na kimwe utazi. Urabonye ko umugore wanjye ari mwiza. Boss umugore ni mwiza. Ariko mufite ubwoba nyine. Nawe urabizi ubugabo bw'iki gihe. None iyo ngiye bigenda bite? Boss umugore wawe aritonda. Ari mana yanjye aritonda cyane. Yanga ashaka guha amafaranga ashanga umuvugire neza. Boss ntabwo iryo kosa narikora. Rero ni ngewe utanga akazi. Ndabizi boss. Urumva? Nanjye uhemba. Ndabizi. Niwitwara nabi nzagukata. Cyane. Cyangwa nkwirukane. Yego boss. Nitwara neza nzakongeza. Yego boss. Uzi gutwara imodoka? Yeee, ni imodoka. N'indege ngewe wenda ndayitwara. Oya nakubeshye. Nzakwigisha gutwara imodoka. Okay, noneho rero ngiye mu kazi. Ikiganiro tugende nawe. Azi kimwe. Ikiganiro tugiranye aha ngaha sinyimubwire. Okay. Yingorera. Hasi noneho byagenze bikora. Niko, yakugerekeye bite ko uri murarira? Ngewe bijyanye na Nadine ndabirambiwe. Kwirirwa ngaho mwagiye mu tubari, ngaho mwagiye kuryamana, nge ndabirambiwe. Yesu bivuyemo aka kanya kubera iki? Ko yari murumuna wawe agomba kuba hano, uramushaka iki? Oya, ngaho mwagiye mu tubari, ngo ngaho mwagiye kuryamana, urabihakanye se ntabwo ubizi? Aya ni amatiku y'abagore ntukayumve, gusa uzajya wumva amagambo nawe uha agaciro koko. Oya. Ko numva wasize cyane, niba mama utazi gufata abagabo banyu neza, njye nzajya mbizira. Ni wowe wanzanye, mfite akazi keza, umugabo watanga amafaranga, ntiwanzara abandi bagabo bazi gutanga amafaranga, sinzi ikintu numva nshaka ahubwo muri make. Umva nkubwire, ntakumena, ngambwira. Umva nkubwize ukuri. Umva rero mbanze nkubwire. Kugira ngo iwanjye njyewe reka nkubwire kugira ngo usonge utwawe zasohoka zinga utwawe twose reka tureka ataroza utwawe niko mvuze mu minota itarenze 10 ndabonye nsohokere mu rugo.